ndabasuhuje mwese abaduteze amatwi kimwe n'abadukurikiye binyuze ku bw'ikoranabuhanga rikoresha amashusho. Iyi gahunda igaruka kuri Deo Mushayidi nyuma yo kubona ko mu makuru n'ibiganiro byagiye bikorwa n'ikinyamakuru Nkoramoko natwe twagiye tumugarukaho. Mwabajije niba hari icyo twasangiza abandi muri iyi gahunda yo kwibukiranya Deo Mushayidi uwo ari we, ibitekerezo bye ku batamuzi, aho ari n'uko abayeho muri iki gihe, icyo yifuriza igihugu n'abanyarwanda. Njye nubwo tutigeze twicarana turi babiri, ariko namubonye ntangira itangazamakuru muri za 1995, by'umwihariko mubona ayobora Maison de la Presse, inzu y'abanyamakuru kuva muri 1996 kugeza mu mwaka wa 2000. Abamuzi neza bisesuye nabaganiriye nawe bicaranye ari babiri cyangwa batatu, imbona nkubone, bakumva uko atekereza, uko abona imibereho y'abanyarwanda, imyumvire ye ku bibazo by'igihugu nuko asanga byakemurwa. Bamwe muri abo rero nibo nasabye ko bagira icyo badusangiza kuko bamuzi bihagije kundusha. Jean-Claude Nkubito uri mu Bubiligi, ndagusuhuje, uraho neza? Uraho neza Jean-Claude Murindahabi. Ikaze rwose muri iki kiganiro. Turi kumwe kandi na Pacifique Kabalisa, hari hashize igihe kinini, uraho urakomeye? Uraho neza bwana Jean-Claude Murindahabi. Ndaho ndakomeye, nk'uko uvuga hashize igihe kirekire ariko ndahari. Murakoze mwembi. Jean-Claude Nkubito, abantu basanzwe bakuzi cyane, wabaye umunyamakuru kugeza ku rwego mpuzamahanga. Muri iki gihe uri umunyamabanga uhoraho w'ikigo cyegera abafitanye amakimbirane mu bihugu byo muri Afurika, mukarebera hamwe uko byakemurwa binyuze mu biganiro n'inzira y'amahoro, IDPA, Initiative pour le Dialogue et la Paix en Afrique. Pacifique Kabalisa, uri umuyobozi w'ikigo giharanira gukumira ibyaha byibasira inyokomuntu, CPCH, Centre pour la prévention des crimes contre l'humanité. Wabanza ukagira icyo uvuga kuko ushobora kuba ufite indi mirimo myinshi ituma abantu batabasha kubona cyane muri iki gihe. Pacifique, imirimo myinshi yo sintekereza ko ihari, ariko nk'uko bizi turi mu bihe by'icyorezo cya Covid, hagiye gushira umwaka urenga. Abantu benshi rero bafashwe na gahunda ya guma mu rugo. Mu by'ukuri ibitekerezo nari mfite ubwo duherukana ntabwo byahindutse. Ndacyari umuyobozi w'ikigo giharanira gukumira ibyaha byibasira inyokomuntu, Centre pour la prévention des crimes contre l'humanité. Mu byo rero icyo kigo gikora harimo no gutabariza abarengana, nka Deo Mushayidi uyu munsi tugiye kuganiraho. Urakoze cyane Pacifique Kabalisa. Nawe turi kuganira ubu ngubu uri mu gihugu cy'Ububiligi. None Jean-Claude Nkubito, nabikomozagaho mu kanya, wabaye umunyamakuru igihe kirekire. Nagira ngo rero wowe Mushayidi uramuzi bihagije, mwamenyanye kubera ko mwahuriye mu itangazamakuru cyangwa hari n'ubundi buryo waba waramumenyemo? Mushayidi tuziranye cyane kubera akazi, kuko icyo gihe yari directeur wa Maison de la Presse, na perezida wa conseil d'administration, donc nayoboraga inama y'ubuyobozi ya Maison de la Presse. Bivuga ngo twarahuraga kenshi. Ikindi twanahuriye no muri Association Rwandaise des Journalistes na ARJ y'abanyamakuru. Ariko buriya Mushayidi yabaye n'umufurere Igisenyi no ku Nyundo mu gihe nanjye nahigaga. Yari mukuru kuri twe buriya no gugose bitagaragara, ariko twahabanye, ariko ari umuntu mukuru, umufurere, twe turi abanyeshuri. Gusa rero nyuma ya 1994 twaramenyanye ko niba yaravuye Geneva aho yari amaze igihe yiga, ngira ngo tuhura mu kazi, ariko tuhura no mu buzima busanzwe. Bivuga ngo no mu 2000 tuza twarazanye n'ibibazo twagize byari bimwe n'ibyo byanatumye duhunga. Nibuka ko mu minsi twahunzemo Pacifique yatambutse kuduhana, tugira ati ariko mwatuje ko ubona ko musa nkaho mwiyemeje guhangana kandi ko ubutegetsi bukomeye cyane. Ndabyibuka rwose yanaje no kundeba mu rugo, agomba kuba yanavuganye na Deo aratuga ati ibyo bintu mwikomeza kwandika ibyo bintu bitabakoraho mukagira Imana mwe. Ariko ntabwo twari dufite imbaraga zo kutavuga ibyo twabonaga. Kandi rero Deo wabonaga hari ukuntu iyo mwakoranaga na Deo
mukorana ku kintu kirengera umuntu, kirengera abantu, kirengera abaturage batoya bacishe bugufi, abanyeshuri, abanyamakuru. Deo yajyagamo wese kandi akajyamo mu kuri kose, nta mibare, nta vuba ngo nzakoramo iki ngiki. Byatumaga rero aba umuntu udashobora kwikuraho n'ubwo haba mu kazi haba no mu buzima busanzwe. Deo mufata nk'umuvandimwe. mu kanya ndakugarukaho utubwira neza indangagaciro wamubonyeho, cyane cyane uhereye kuri iyo mirimo, kuri uwo mwuga watumye muhura kenshi. Ariko mbere yaho Pacifique Kabalisa nawe uramuzi bihagije, wabwira abantu muri make ko Deo Mushayidi wamubonye ute, ko mwaganiriye, ko wabonye n'ibitekerezo bye, imyumvire ye, n'icyo yumvaga we yakora haba mu bihe yari arimo, mu myaka yari arimo, ndetse n'icyo yatekerezaga kuba yakora mu bihe bizaza. Wamubonye ute cyane cyane ku bijyanye n'indangagaciro Pacifique? Urakoze cyane. Deo Mushayidi nanjye rero namumenye mu mwaka w'1995. icyo gihe yari agikora muri sekretariya ya FPR, yakoreraga kwa Kabuga, hariya hari inzu ya Kabuga. Twahuye nge nkora mu muryango wita ku burenganzira bw'ikiremwamuntu witwaga African Rights, wari umuryango w'Abongereza wageragezaga gukora ubushakashatsi kuri jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Deo rero iyo muhuye bwa mbere, ikintu cya mbere wasigaranaga n'urugwiro akwakirana, atanakuzi cyane. Burya ngo inshuti gusiga indi. Twahuye yaratangiye kujya yandika inyandiko ze zimwe na zimwe akazinyuza mu kinyamakuru cyitwaga L'Heure de Liberté, cyari kiyobowe na Mpayimana Eri, niba atari Muhayimana ariko mudo bari Mpayimana Eri. Nibyo ni Eri. Noneho harimo inyandiko ikunda kuvuga ngo impinduramatwara ya FPR yazimiriye he. Mu bayandikaga rero Deo nawe yarimo. Icyo kinyamakuru abantu baragikundaga kuko cyavugaga ukuri, abantu benshi batari gutinyuka kuvuga icyo gihe. Deo rero duhuye yarazi akazi nkora, nanjye nzi ibyo akora kandi yongeraho n'iryo tangazamakuru. Turaganira gakeya, nyuma tuza kongera kubonanira rero muri Maison de la Presse, aho nakundaga kujya kureba Jean Claude Nkubito, kuko nubwo buriya atabivuze n'uw'iwacu, twese turabanyacyangugu. Urumva rero iyo muhuriye mwese i Kigali muturutse iyo bigwa nk'icyangugu, muri yegeranya kugira ngo nihagira n'ugira ikibazo mugenzi we ajya mutabara. Deo rero yari umuntu ukunda ukuri, ukunda ubwisanzure, ukunda ubutabera. Izo ndangagaciro eshatu nizo zibanze namubonanye. Ikindi rero akamenya gutarama. Deo mwicaranye mukaganira muri mu birori, ni umuntu rwose aho ari nta rungu riba rihari. Azi kuganira cyane, azi kuririmba, azi kubyina. Buriya izo mpano zose rero zose zari zimukubiyemo. Ariko navuga ko mu by'ukuri namumenye neza noneho tunaganira ku bitekerezo bya politike hano mu Bubiligi, aho mpagereye muri 2003. Wenda niba ntari kwizimba amagambo naza kubigarukaho. Ariko icyo gihe Deo yari yaratangiye gahunda yo kwegeranya abanyarwanda baharanira impinduka ya demokarasi mu gihugu, akagerageza kureba uburyo bakora projet de société ibereye abanyarwanda bose. Waza kubigarukaho wenda neza mu kanya kaza Pacifique. Tumaze kumva Jean Claude Nkubito wamenyanye nawe bihagije, bombi bari mu mwuga w'itangazamakuru, utubwire wowe icyo gihe uko wamubonaga mu bihe nka biriya, u Rwanda rukiva
mu ntambara na jenoside, ibihe bitoroshye, ariko utubwira uko wabonaga ikaramu ye n'imyumvire ye mu gihe abanyarwanda benshi bari bafite imitima ihabye, nawe yarabuze abe benshi, asa nkaho asigaye wenyine, ariko noneho uze no kuganisha rwose, ubivuga muri make kuko tudafite igihe kinini, uze no kuganisha ku kuntu yaje no kwiyemeza kuva mu by'itangazamakuru akinjira muri politiki, niba byaragutunguye. Jean Claude Nkubito. Deo buriya ari mu bantu ba mbere muri 1995 bambwiye bati ibi bintu bya FPR ubyitondere. Nari umusore ushyushye nakoraga muri ministeri, nari press attaché, nakoraga n'ubundi mirimo y'itangazamakuru ariko nkora ikiganiro kuri ministeri, ariko arambwira ati ibintu bya FPR niba uri umukristo koko ubyitondere, ati ko hari ibintu byinshi cyane mbona bidasobanutse. Ngerageza kumubaza byinshi, urumva twari tuziranye buke, ariko urumva nibwo nawe yarakiza, yaransanze aho ngaho, yaramaze igihe adahari, duherukana ibyo ku Nyundo, ariko akanganiriza ko yabonaga ndi hafi y'abantu. Urabona hari igihe hari itsinda ry'abantu babaga mu Rwanda bafite ibintu bazi bamenyereye, bagiye no muri ibi bintu by'abihaye Imana cyangwa se no muri iyo kiliziya. Hari n'abandi bantu bari baje baherekeje abasirikari, abandi bo bari muri Kongo nta n'uwanabonaga cyane. Deo rero we yaraza abantu, yarazi imbere yuko agenda mu Busuwisi, azi imyumvire yabo, ariko n'abari baje nabo yarazi ko babona ibintu kubera ko yarazanye nabo. Bivuga ngo yarandebye, arambwira ati ibi bintu bya FPR ubyitonde, ntangiye kubona hari ibintu bidasobanutse. Kuko ntabwo nakoraga gusa kuri radio, icyo kiganiro twari dufite n'imyamakuru byinshi twandikaga Rwanda ruki icyo gihe, ngira ngo twandikiraga n'abandi benshi icyo gihe, hari bagenzi bacu twafatanya. Arambwira ati ibi bintu mu byigengesere kuko harimo ibintu bibi, harimo ibintu bitagira bidafasha umuntu, bidakunda umuvandimwe. Ati cyane cyane nkamwe mwarukoze jenoside, muramenye mutazagwa mu mutego w'ababishe. Niko yambwiye. Ndabyibuka yabimbwiye turi munsi y'inzu hariya bubatse, yari militeri y'amaposita, ngira ngo asigare ari inzu y'amakuza. Noneho ngerageza kumubaza byinshi, nambwira ati wimbaza byinshi, ibyo maze kubona birahagije, ntabwo nibona mu murongo wa FPR. Namwe nawe uri muri secretariat ya FPR, ati ntabwo nzatinda. Nyuma hashize nk'amezi 3 mbona akora mu Basuwisi, yarasigaye akora mu biro by'Abasuwisi bya coopération. Duhuye arambwira ati bya bintu narabiretse. Ati narabiretse, ati kandi ritangazamakuru ngiye kuryinjemo none. Nyuma yaho nuko twakoze inama kuri hoteli Kiyovu, ngira ngo wari uharahari cyangwa byose, yasimburaga Karake mu Busuwisi, wari umuyobozi wa association y'abanyamakuru, turamutora. Icyo gihe no Deo yatangiye kugaragara noneho afite ubwisanzure buhagije, noneho abivuga neza, avuga icyo atemera muri FPR. Ikintu atemeraga muri FPR yaravugaga ati niba hari ko umuntu ngo avuge, ntabwo ushobora kubana n'abantu batagurika mu bisanzure, uvuga icyo utekereza bakigaye ariko bacyumvise. Ati cyo ni kimwe. Ati ntabwo ushobora kujya mu murongo umwe w'umyumvire utari ukuntu abaturage babayeho. Ati nk'ubu nk'abantu bari muri Kongo, yavugaga impunzi zagiye muri Kongo icyo gihe, ubundi cyaraziraga nta naho batekerezagaho, ariko Mujahideen avuga ati ntushobora kuba mu gihugu kirimo abaturage badahari, uzi ko badahari, uzi ko igihe cyose bashakiye bifuza kuza, ariko utabemera gufungura amarembo ngo baze. Ati nk'ibi bintu ntabwo ushobora. Ati kandi muri secretariat ya FPR aho ndi sinigeze mbona muri politiki yabo bagira bavuga bati aba bantu bazatahagutse. Ntumwana ariko nawe bikabye kuko bari abantu bigeze bateganya ko bazahunga, bari bazi ko bazabasanga. Ati nta kibikwemeza, niba batarana biteganyaga, ikigaragara nuko baje bagasanga bahunze bagomba kubacyura. Yavugaga ibintu byo gucyura impunzi. Nyuma rero haza ku bintu intambara yabacyuye n'abantu bapfuye, ariko Deo yabonaga ko ibisubizo by'u Rwanda bizaba uko twicaye hamwe twese. Muri 1995 na 1996 Deo yumvaga ngo u Rwanda ruzaba u Rwanda rwuzuye, ariko abanyarwanda bose barurimo ngo bagasangira kabisi, ngo agahiye ko kari katari kaza, ariko yavuga ariko nabo agahiye ni kari kaza, atariko nibura aka kabisi nibaze tugasangira. Ati none za abantu bari muri Kongo turimo turavunika twenyine, ati ntituzi ibyo babamo. Ati nibaza bagasanga twaravunitse, bataravunitse natwe bazaba baduhenze. Akabivuga aseka, ariko yabivuga Pacifique ko yataramaga, wabonaga ko ikibazo afite ari uko impunzi zidataha. Deo rero ngira ngo murabizi ko ise bari baramwishe muri 1961 na rimwe, atari yavu asigaje nk'amezi nk'atatu ngo avuke, nyine bamwica muri 1994 n'abavandimwe bose. Deo ni umuntu uri umwe wenyine, uretse ko afite abana babiri n'umugore, nabo bantabara, ku buryo Deo yari yarirekuye, na buriya ahari yarirekuye, ubuzima bwe yabuhariye igihugu kuko we arireka. Nyuma rero akubwira gutyo
muri mu itangazamakuru wese utangira kubona ko iby'itangazamakuru kuri we bizaba bidahagije ahubwo azinjira no mu kindi kibuga cya politiki wese ubibona? njye nabonaga namusabira kujya muri Clado ko byitaga ku bintu by'uburenganzira bwa muntu kuko nabonaga arenga. Urabona njye nari natangiye kuba umunyamakuru, nabonaga we akeneye ahantu atareba ibintu ngo abivuge, ahubwo akeneye ahantu ajya agafata n'ibyemezo, kuko ni nacyo kibazo yari yagize muri FPR. Nabonaga itangazamakuru ritamuhagije, nabonaga akeneye kujya ahantu abona ibibazo koko agatanga umuti, akagira n'uruhare rwo kuwushyira mu bikorwa. Ibyo rero mu itangazamakuru nta byari bihari. Niyo mpamvu aho abereye umuyobozi wa association y'abanyamakuru wabonaga nibura bituma ajya kuvugana za UNESCO na leta, akababwira ukuntu byagenda, ashyiraho ikintu bitaga messagerie de la presse. Ni ibiro yagendaga ibinyamakuru bivuye muri Kigali byavaga bikajya kugurishirizwamo, kuko burya abaturage ntabwo babonaga itangazamakuru. Akambwira ati sinangiye bibwiraga jyenyine nako uretse ko yabimbwiraga ndivugira ati n'utu tuntu twandika dukeye ni ngombwa ko tugera ku baturage kugira ngo bamenye ibyo tuvuga, bagerageze gutekereza ukuntu ibintu byahinduka kandi bihinduke ku neza yabo, kuko kantu yaragakundaga cyane. Ati nk'abantu bari Cyangugu, nk'abantu bari ku Gisenyi babona hakurya hari impunzi, bafite ubwoba. Ati tugomba kubamara tubabwira ko icyo gitekerezo natwe tugifite ko zitaha. Icyo gihe Deo yavugaga gutaha kw'impunzi 1995-96. Oui, Jean Claude, wowe uravuga uti namubonaga nk'umuntu ushobora kuba yajya muri gahunda ijyanye n'amashyirahamwe y'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, aho noneho yakwinjira no mu bikorwa kuko by'impirimbanyi ziharanira uburenganzira bwa muntu. Ariko noneho muri make cyane kugira ngo twumve Pacifique, ugiye kubona cyangwa wenda wabonye n'imyiteguro, umubona yiyemeje ibikorwa bya politiki. Byaragutunguye? Ibikorwa bya politiki yabikoreye ahangaha. Icyo ya mbere ngira ngo ntavuze, hari abantu benshi banazi, yewe ni umuhanga cyane. Ni umuhanga ku buryo kubisobanurira abantu biragoye, kuko iyo ukoranye nawe niho ubibona. Ntananirwa, ntaruhuka, arakora gusa, ariko agakorana ubuhanga n'ubushishozi bwinshi no kwitanga, ku buryo rero mu itangazamakuru wabonaga ko ni gato cyane ugerageje ibintu yashobora gukora. Aho tuviriye mu Rwanda nabwo ubona ko yari afite imbaraga za politiki mu bintu akora. Tugeze ahangaha twabanje gushinga ikinyamakuru hamwe nabo cyitwa Umwezi, tugikorana igihe gito, arambwira ati ibi ni biki. Ahita rero yinjira mu bintu bya politiki. Ntitwatandukana, ariko turanatandukana ukuntu, kuko umva agena ari umunyamakuru, mubona ibyo akora ngomba kubigenzura, kuko narabigenzuraga nk'umunyamakuru. Tugahura nk'abavandimwe, ariko ukabona ko we afite icyo kirenge n'ukuboko n'umutwe muri politiki kurenza itangazamakuru. Nkamuvugisha mwaka ikiganiro ntakishobora ntakimufite uburenganzira busesuye. Ndaza kugarukaho Jean Claude ku yindi ngingo ikomeye turi busorezeho. None Pacifique Kabalisa, numvise ubuhamya, ahubwo nawe turi kuganira ku muntu abantu benshi bazi witwa Deo Mushayidi, ariko noneho numvise n'ubuhamya Jean Claude nkubita akuvuzeho ko muri kiriya gihe bo bari mu bikorwa, ariko ukavuga uti ugasa n'ushaka kubereka nyine ko hari uburyo bwo kubikora kandi butabateza akaga n'iki, byaje no kubaviramo guhunga. None wowe muri make wabwira abantu ko Deo Mushayidi umubona nk'umugabo uhagaze ute? Kuko na n'ubu ngubu hari abajya bavuga rwose ko ibitekerezo n'ineza yumva afitiye igihugu akiyifite. Wowe umubona nk'umuntu uhagaze ute muri ibi bibazo abanyarwanda bakirimo? Kuko ibibazo byo birahari, niyo mpamvu hari abari hanze, hari abari n'imbere mu gihugu nabo bavuga ko babifite, ariko hari n'abari hanze atari uko babyifuje gutyo. Deo Mushayidi rero muri urwo ruvunge rw'ibibazo by'abanyarwanda umubona nk'umugabo uhagaze ute, ubifite iyihe myumvire? Pacifique. Nkubito yabikomojeho byinshi, ariko reka ngarukiye kuri icyo gihe bari mu Rwanda we na Deo Mushayidi bakoze inyandiko mu by'ukuri ikomeye. Ndabyibuka hari mu mwaka w'2000. Icyo gihe Bwana Sebarenzi wari perezida w'inteko yari amaze guhunga, nuko Deo Mushayidi afatanyije na Nkubito n'undi witwa Jason bakora inyandiko igaragaza ukuri kose ku mpamvu zateye ubuhunzi bwa Sebarenzi.
nk'umuntu rero wari muri mu burenganzira bw'ikiremwamuntu, kumenya abarengana byangeragaho cyane, aho twagendaga muri za gereza, aho twagendaga ku mirenge, byaragaragaraga ko uruvugiro rudahari mu gihugu. N'ubu ntiruhari, ariko noneho mu myaka nk'iriya, Asiyeri Kabera amaze kwicwa, Asiyeri Kabera yigeze kuba perefe wa Kibuye, nyuma ariko yishwe ari umujyanama muri perezidansi. Gukora inyandiko nk'iyo bari bakoze rero, nk'abantu njye nakundaga, nabonaga ko bagiye kubantwara nabo, bagiye kwica. Ni muri urwo rwego rero nagerageje kwegera Nkubito, kuko nari nzi ko azabona Mushayidi mu buryo bworoshye. Gerageza nyine kumubwira nti nyaboneka sigaho udakoma rutenderi. Ariko urumva imyumvire yabo yo mu itangazamakuru yari iri kure, yarutaga iyanjye. Icyakurikiyeho nuko numvise ko bose bahunze bavuye mu gihugu. Ngarutse rero ku ndangagaciro za Deo, nazibonye cyane ngeze nanjye mu Bubiligi. Reka ntange ingero ntoya. Mu mwaka wa 2006 mu kwezi kwa 4 ku itariki ya 7, twagiye kwibuka. Icyo gihe nari nkiri mu muryango witwa Ibuka, uharanira mu by'ukuri kwibuka abazize jenoside yakorewe Abatutsi no guharanira ubutabera. Icyo gihe Nkubito yari ahari, ariko ari gukora itangazamakuru kuko yakoreraga BBC. Noneho ngira ntambona Deo Mushayidi nawe arahari, ndetse yegeranye na Nkubito. Ahagirira ibibazo kuko uwari deuxième conseiller d'ambassade w'u Rwanda, umugabo witwa Kayumba, yegereye Deo n'umujinya mwinshi rwose ashaka kumukubita. Ati we waje gukora iki hano ku itariki ya 7? Ejo ku itariki ya 6 waragiye kwibuka Habyarimana ufatanyije n'abahutu baduhekuye. Deo Mushayidi yamusubije mu magambo make, aramubwira ati ibyo ukora ntabwo ikigara ari uko bimeze. Ati rwarakabije, ari kwibukana na Perezida Paul Kagame. Ati wowe rero sinzi ibyo urimo. Nkubito kuko yari ari mu kazi yarambwiye ati yari yabibonye ko bitameze neza umutekano wa Deo. Arambwira ati umwegere mugumane hatagira abamuhutaza. Turagumana. Noneho ubwo twari imbere ya Palais de Justice, aho twari twakoreye urugendo rwo kwibuka rurangirira. Ariko nyuma y'urwo rugendo haba hariho kujya gutarama, abantu bavuga ubuhamya bw'ibyo banyuzemo muri jenoside, banaririmba indirimbo zo kwibuka nyine. Deo uwo muhango urangiye w'urugendo yarambwiye ati ngewe ndatashye sinza mu gitaramo. Bwakeye mu gitondo mbona inyandiko yanditse yise ngo pourquoi j'ai commémoré le 6. Ababishoboye le 6 avril muzasome iyo nyandiko, iba ku rubuga, iba kuri internet, mwanditse Deo Mushayidi pourquoi j'ai commémoré le 6, mwabibona. Ashyiramo ibitekerezo bigaragaza nyine ya neza yashakiraga abanyarwanda bose ibonekamo. Ni umuntu wabisobanukiwe ko ubumwe n'ubwiyunge ari bwo bwonyine bushobora gutuma u Rwanda rubaho ku buryo burambye. Nk'iyo ntambwe yari yateye yo kuvuga ati ngewe nzajya nibuka ku itariki ya 6, nanibuke ku itariki ya 7, kuko iyo ibyabaye ku itariki ya 6 bitaba, ibyakurikiyeho ku itariki ya 7 ntibyari kuba. Ati ntabwo rero nakora nkaho itariki ya 6 itabaye. Urwo rwari urugero rumwe. Ubundi rero Deo naje kumukurikirana muri 2008, ubwo yafataga icyemezo cyo kujya mu karere, akajya muri Tanzania, mu by'ukuri agamije gushyiraho iradiyo yagerageza kubwira abanyarwanda ibitavugwa mu kiriya gihugu, kubera ko nyine itangazamakuru nk'uko mubizi nta bwisanzure rifite mu kiriya gihugu. Icyo giheho byari n'ibindi, kuko byibuze ubu ngubu tubona bakarasira, tubona n'abandi bagerageza kuvuga ibitagenda kandi bakabivuga bahagaze ku maguru yombi. Icyo gihe muri 2008
hari amatora yari ateganyijwe muri 2010. Deo Mushayidi yagiye mu by'ukuri mu karere avuga ati ndabanza ashyireho iradiyo izajya ibasha kuvuga abanyarwanda bakayikurikira, mbanze mvuge ibitekerezo bya politike bifitiye abanyarwanda mbere y'uko njya kwandikisha ishyaka mu gihugu. Ibyo bitekerezo rero nta bindi byari byubakiye ku kintu kimwe, ibiganiro byaguye byahuza abanyarwanda kugira ngo bicare basase inzobe bavugane ku bibazo bihora bibatera amacakubiri, noneho babishakira umuti banareba nyine uburyo bakubaka igihugu mu nzego zose ku buryo burambye. Aho ngaho rero naboneye ko Deo afite ubushake n'ubushobozi kandi arabufite bwo kuvuga ati kiriya gihugu ntabwo twakomeza kurebera, ifuko natwe tujyamo tugatanga umuganda wacu. Ibyakurikiyeho byose murabizi. Noneho kubera ko turi gusoza, uri gumane nsoreze kuri Jean Claude Nkubito kuko aho uganishije niho dusoreje rwose. Kuri wowe ni wa munyarwanda, ni wa mugabo ufite umutima w'ikintu cyatuma abanyarwanda babana neza, ku buryo kuri wowe wumva ntacyo yakabaye akora muri gereza. Muri make aba ari tubwire icyo uhatekereza, noneho tugane kuri Jean Claude Nkubito. Cyane rwose, kuko umuntu nka Deo Mushayidi kumufunga ukamubuza kugufasha kubaka igihugu, mu by'ukuri ni igihombo gikomeye. Bavuze ubuhanga bwa Deo Mushayidi. Usomye inyandiko ya Deo Mushayidi avuze ati ngiye gusesengura ikibazo cy'ubukene mu gihugu, akagukorera inyandiko. Iyo nyandiko si ukumutaka, ntacyo wayinenga. Avuze ati ngiye kuvuga ku karengane k'abafunze. Ni umuntu uri polivara, ni umuntu ufite ubumenyi mu nzego zose, kandi nk'uko babivuze yabaye umufrera, yize teoloji na filozofi, yabaye umwarimu, ariko afite ubwenge buhanitse ku bintu byinshi. Iyo rero ufashe umuntu nka Mushayidi ukamufunga, noneho ukanamukatira burundu, mu by'ukuri ubuvukije igihugu amahirwe akomeye yo kubona umuntu wakubaka iteme hagati y'abanyarwanda bose bakamwibonamo, akagufasha kubaka igihugu, akagufasha kwigisha ubumwe nk'umuntu wahuye n'ibibazo Nkubito yavuze byo gupfusha be bose kandi batazize indwara cyangwa urw'ikirago, bishwe n'abandi banyarwanda, ariko akabirenga ukabona we icyo ashyize imbere ni ukubana mu mahoro kw'abanyarwanda. Urakoze cyane, ndabona dusigaranye iminota 4. Nzi neza yuko Jean Claude Nkubito agiye kuyikoresha akatubwira ese aho ntihaba hari ukwibeshya ko umuntu nk'uriya hari ikibi gishobora kugwirira abamufunze, kandi mu by'ukuri ahubwo yaba nawe hari icyiza afitiye cyo kubaka u Rwanda rw'ejo n'urw'uyu munsi, ahubwo n'abo bose bashobora kugiraho inyungu kubera uwo musanzu we yatanga. Njye nasuye Deo muri gereza mu 2013, ntabwo byari binyoroheye, bitavuga ko kwinjira ntabwo aribyo byangoye. Ikibazo ni yari afite imbaraga ziruta izo mfite kandi ari ufunze atari Deo. Iyo Deo rero, umuntu ufunga Deo aba yiyangirije, ni ukwiyononera, ko Deo ni mwene wa muntu wirekuye, yishyira mu mwanya w'abanyarwanda bose ku buryo yumva yabitangira igihe cyose bishoboka. Narebye ukuntu muri gereza, mwazabaza ba Maître Ntaganda n'abandi bose babanye nawe barahari, ukuntu abanyuru bamwiyumvagamo, n'abasuriveya bari abarinda gereza nabo wabonaga bicara bakamutega amatwi nk'abateze amatwi umwigisha. Deo rero ntabwo akunda u Rwanda kuri rwa rwego abantu bamwe batari bageraho, kuko yifuriza neza abanyarwanda, yifuriza neza n'abategetsi, n'abari abategetsi ubona nta numwe yifuriza inabi, aravuga ati ariko nabo ni abantu bafite ibikomere byabo, wabafasha kubivamo, n'uwabafasha guhindura igihugu, akabafasha kumva ko bazahabyarira bakarera bakahuzukuriza. Rero Deo kumufunga niko bimeze, arafunze, ariko ngira ngo ni ugukora isesengura ridahagije ku muntu ufunze uwo ari we. Ni ukwitesha amaboko n'ubwenge yari gukoresha kugira ngo igihugu gihinduke, kandi gihinduke ku neza ya bose, nk'uko ndakunda kubivuga. Deo buriya iyo avuga ibiganiro
ntabwo rivuga ibiganiro avuga ati mwicare muganire. Burya umuntu akubwira kuganira, mubabare ko ndabivuga kubera ko ariko kwemera kwanjye. Iyo umuntu akubwira kuganira aba akubwira ubufatanye, kandi iyo umuntu akubwira ubufatanye aba akubwira amajyambere, kandi iyo umuntu akubwira amajyambere aba akubwira kugaragara imbere y'abandi no kubeshaho abaturage neza, ku buryo umuntu nk'uwo aho kumufunga aho wamushyira hariya ukamusaba kugutera inkunga cyangwa se abanayitera kugira ngo ibyo atekereza abishyire mu bikorwa. Yavuye muri FPR muri sekretariya kuko yabonaga ubwisanzure budahari, ajya kubushaka mu itangazamakuru, ntiyabubonamo kuko twagombye guhunga kubera ko ubwisanzure butari buhari. Ubu barafunze none nta n'ubwisanzure na buke afite, ariko n'abanyururu aho bari abagorwa aho bari barakubwira bati uyu muntu umujyanama mwiza, abigisha no kubaho mu bunyururu. Yarambwiye ati ndafunze nibyo, ariko iyo umuntu afunze akora umunyururu nk'uko yawusabwe. Ati Mandela yarafunzwe aba umunyururu w'intangarugero, nanjye ngomba kuba umunyururu w'intangarugero kugeza igihe nzafungurira. Urumva umuntu wubahiriza amategeko y'uru rwego kandi mu by'ukuri afungiye n'akarengane, wamunganya iki? Mbona leta ifite isesengura yakoze ritari ryo, cyane cyane ko mu rubanza rwa Mushayidi nta mutangabuhamya n'umwe, yaba umuvugira yaba umurwanyi umushinja yigeze abona. Ni ukuvuga ngo urubanza yakorewe ni urubanza rudasobanutse, ariko akavuga ati nibo bankatiye burundu, ariko ntabwo ntekereza ko iteka ryose ndahora muri ino gereza, nzavamo kandi ngomba kuvamo nubahisha igihugu n'abagituye. Burya Deo Mushayidi ari mu bandikiye perezida wa repubulika urwandiko rusaba imbabazi nk'uko itegeko nshinga rya repubulika y'u Rwanda ribiteganya, ariko tunamenya ko urwo rwandiko iyo baruwa itigeze ihabwa uburenganzira bwo gusohoka muri gereza ngo igere kuyishinzwe. Dusoza, sinzi niba icyo kintu nacyo hari icyo wakivugaho Jean Claude Nkubito, kuko kirazwi. Ni ibintu bitari ibanga, yanditse nk'abandi asaba ko yahabwa imbabazi kuko ni uburenganzira ahabwa n'itegeko kukwandika ibifungo byo n'ibindi, ariko ibaruwa umuyobozi wa gereza yanga kuyisora. Iyo usesenguye ubona ko kuba umuyobozi wa gereza yaranze gusohora ibaruwa ya Deo Mushayidi kandi abantu bose bazi ko yanditswe afite n'umwavu ikagenda igakwamira ahantu, ni uko hari impamvu, ntabwo ari ubuswa bw'umuyobozi wa gereza hari bamubwiye ko itagomba gusohoka, ko isohotse igomba kwigwaho. Ukibaza impamvu bakomeza kumwigirizaho nkana, ariko ngira ngo iriya leta ikwiye kugerageza kwiminjiramo agafu, ikabona ko nubwo yaba itazamwemerera gufungurwa yagomye nibura kumwemerera uburenganzira ahabwa n'amategeko bwo kwandikira perezida wa repubulika. Birababaje kuko ubona ko bamugiriraho urugomo no kumwigezaho nkana, ariko ntekereza ko uko iminsi igenda ishira nabo bazabona ko nta nyungu bafite yo gufunga umuntu wifuza kuganira, wifuza kwegera abandi ngo bavugane, wifuza ko n'igihugu cyahindura imibereho, giha abantu ubwisanzure no gutera imbere mu bufatanye bwa bose. Ngira ngo nta kindi narenzaho nicyo ngicyo. Urakoze cyane Jean Claude Nkubito. Pacifique Kabalisa, nawe wenda ugiye kugira icyo ubivugaho. Ubundi itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda mu guteganya yuko hari aho bigera umuntu ufunzwe akaba yakwandika ibarwa asaba imbabazi akayigeza kuri perezida wa repubulika, banareba n'uwo muntu niba yitwaye neza mu bihe byose amaze muri icyo gihe. Hari icyo ubishidikanyaho, hari icyo abantu bakwiye kubishidikanyaho nk'umuntu bundi uba atagirira nabi abasanze, ubundi ko atakabaye aguma muri gereza, umuntu utari dangereux pour la société, umuntu udashobora kuba yagirira ikintu kibi cyangwa uwo yagirira nabi muri sosiyete, kubundi ntacyo yakabaye akora muri gereza. Mwebwe murumva ubundi ibyo ngibyo atari ibintu byakabaye bisuzumwana ubushishozi? Hari icyo wabivugaho dusoza Pacifique? Urakoze. Nkubito yabikomojeho, urubanza rwa Deo Mushayidi rwagaragayemo akarengane gakabije, iteka ukabona bamwigirizaho nkana. Bakubwiye yuko urwo rubanza rwabaye nta mutangabuhamya yaba umushinja cyangwa umushinjura, bagendeye gusa ku byo ubushinjacyaha bwari bwateguye nk'ibirego. Mu by'ukuri igihano urubanza rwari rwarangiye atari yanaburana. N'ubu rero ako karengane karakomeje, kuko ibyo amategeko yemerera abandi banyarwanda bari mu bibazo nk'ibye, bakandika amabaruwa basaba imbabazi akagera aho agera, ndetse rimwe na rimwe bamwe bakaba barirwa, Deo we n'ubwo burenganzira barabumwima. Iteka rero umuntu yibaza igituma iyo bigeze kuri Deogratias Mushayidi
uburenganzira bwe bw'ibanze abubuzwa. Hari n'igihe nanone binababaza ukabona iyo turi no kwibuka hano abafunze bazira ibitekerezo byabo bya politike cyangwa se bazira ibindi, ukabona hari igihe benshi bibagirwa no kuvuga izina rya Deo muri abo ngabo, kandi nyamara Deo ari we wahawe igihano gisumbye ibindi urebye muri abo banyapolitike. Njye rero singaruka ku byo Nkubito yavuze, ariko ikigaragara cyo ni uko iriya baruwa kuba itarasohotse ari uko habayeho wenda amabwiriza abuza ko iyo baruwa isohoka. Nta kundi wabisobanura uretse uko nguko. Mu gusoza rero ndagira ngo ngushimire ko watekereje kugaruka kuri Deo muri ino minsi, kuko nk'uko ubizi mu minsi mike ku itariki ya 5 z'ukwa gatatu hazaba hashize imyaka 11 afunze. Ni imyaka myinshi, yewe no mu buzima busanzwe abantu badafunze iyo myaka ntaba ari mike. Reba noneho iyo ufungiye mu kato umaremo iyo myaka 11 uzi ko ntacyo uzira uretse gusa kuba waraharaniye ineza y'abanyarwanda bose, ukabivuga ku mugaragaro, ukerekana ibitekerezo by'uburyo iyo neza yagerwaho. Ibyo akaba ari byo bigukatira kuzahira mu munyororo. Njye mpora nizeye ko nk'uko na Deo abyizera ko igihe kizagera abamufunze bakumva ko akwiye gufungurwa, ahubwo akabafasha kubaka u Rwanda rubereye abanyarwanda bose. Nicyo nasorezaho. Urakoze cyane Pacifique Kabalisa, uje nyine unashimangira na cya kindi cy'uko Jean Claude Nkubito yavugaga ati buri uko abantu bamubona kuriya, kuko Jean Claude Nkubito yabashije kumusura aho afungiye, akaba rero umutangabuhamya avuga ati uko abantu bamureba kuriya n'aho afungiwe nta muntu afitiye umutima mubi. Icyo ni ikintu gikomeye cyane, ni ubutumwa mutanze bwakabaye bugera k'uwo ari we wese. Mwakoze cyane rero kudusangiza ibyo muzi kuri Deo Mushayidi nk'abantu mwabashije kuganira nawe mukaba mumuzi neza. Jean Claude Nkubito nawe Pacifique Kabalisa mwembi tuganiriye muri mu gihugu cy'Ububiligi. Mwakoze, turabifuriza ibihe byiza. Murakoze namwe. Nyuma yo kuganira na Pacifique Kabalisa na Jean Claude Nkubito, bombi bari mu ruhande rwa societe civile, tunumve n'umwe mu banyapolitike bazi neza Deo Mushayidi. Uwo mbabwira yabaye minisitiri w'intebe w'u Rwanda kuva muri Nyakanga 1994 kugeza mu kwezi k'Ukwakira umwaka wa 1995. Ni Faustin Twagiramungu. Nyakubahwa Faustin Twagiramungu, turagusuhuje kandi turagushimira uyu mwanya wigomwe. Urakomeye hakurya aho mu Bubiligi? Muraho rwose namwe aho ngaho mu Bufaransa. Yewe birashimishije rwose kuba ese mwateguye iki kiganiro cya Mushayidi. Nk'uko bivuze, ariko ndagira ngo mbanze ndamutse abanyarwanda n'abanyarwandakazi, ari abari mu gihugu bahugiyemo cyangwa se ibyo bakoramo ariko bitari muri Afurika, wenda n'ibiri muri Afurika, haba mu Buraya, haba muri Canada, Australia n'ibindi nk'ibyo. Ndabizi ko bakunze gukurikira ibiganiro byawe. Ndagira ngo mbasuhuze rero ngushimira kuba umpaye umwanya wo kugira ngo uvuge kuri Mushayidi. Mushayidi wavuze ko ngo muzi neza, ntabwo nzi amavuko ye ariko kuko ndamuzi. Nzi ko yavukiye muri commune ya Sake, nzi ko yagize bizazane, umubyeyi we papa wagapfa mu mwaka w'1961, abandi bapfuye ejo bundi muri jenoside. Nawe rero tukaba twaragiye tubonana cyinshi muri ibi ngibi bya politike, cyane cyane mu mwaka wa 2000 ahagereye hano mu Bubiligi, no kugenda ashyiraho organisation yo kugira ngo abone uko akora politike. Twagiye tubiganira, nsanze ari umuntu w'umunyabwenge, umuntu ukunda igihugu cye, umuntu ukunda abanyarwanda,
nkaba rero ngira ngo ikiganiro umpa wenda hari ibyo nza kwitaho kugira ngo nsobanurire rubanda, kandi n'ibyo wavuze ni ibintu bibabaje cyane kuko n'umuntu afunzwe hari ubuziraherezo kandi afite ibitekerezo byiza byo kubaka igihugu cye. Deo Mushayidi, mwagize ubwo mubasha guhura, mwaraganiriye. Burya iyo umuntu aganiriye n'undi barebana bicaranye byanze bikunze umwe amenya undi. Ni nayo mpamvu twumva wafata umwanya rwose ukatubwira Mushayidi wumvise yari umuntu uhumeka izihe ndangagaciro, ahumeka ikihe cyerekezo, yumva ate ikibazo cy'u Rwanda. Indangagaciro ze ni nyinshi, ibyo namubonyemo n'uburere yagize ngira ngo ni umuntu wari ukunze kuvuga atuje kandi akamenya gusobanura amagambo. Icyo nicyo nabonye. Ikindi nabonye iyo naganiraga nawe numvaga ko uganira n'umunyarwanda, ntabwo naraganiraga n'umututsi. Ikindi na umuntu yamuvugaho ni ukubera amashuri yize, we yize mu bintu bimeze nk'iyobokamana mu bafurere Josephite i Kabgayi. Ikindi naraburomariki ni uko yari umuntu uzi kwandika, yandika neza cyane, yandika Igifaransa kandi nacyo akagisobanura neza. Ku byerekeranye rero na politike, ngira ngo abatamuzi bazi ko ari mu Busuwisi ko niho yagiye kwigira amashuri makuru, yabaye n'umuntu uhagarariye FPR. Ngira ngo yabikoze neza kuko aho bafatiye ubutegetsi nawe yaje mu Rwanda, noneho akorana nabo, ariko ntabwo yafashe igihe kirekire kuko ni umuntu w'umukirisitu. Yabonaga bikorwa, ibyo yabonaga bakora ntabwo yabyitayeho, yarakomeje arihangana, ariko bigeze mu mwaka w'2000 abona atabishobora. Yaje adukurikiye ko twebwe ntabwo twategereje iyo myaka wenda yose, ariko ukwihangana kwe kwatumye ategereza kugeza kuri uwo mwaka w'2000. Umwaka w'2000 rero tubonana ni bimwe mbese asa n'ubaza ati mwebwe mwashyizeho amashyaka wowe na Sendashonga, ariko natwe turimo dushaka kugerageza ko twumva umugambi ari umwe, ariko tuzareba nyuma uko bizagenda. Ati kuko ibyo dushaka ni uko abanyarwanda bashyira hamwe kandi bakabaho mu buryo bwa demokarasi. Ibyo rero numvaga byonyine bihagije. Ibibazo abanyarwanda bakunze kwibandaho cyane, ikidukomereye mu by'ukuri ngira ngo si ikibazo cy'uturere, ni ikibazo gisa n'icyacengejwe mu mitwe ya rubanda b'abanyarwanda, byacengejwemo cyane n'abakoloni, ntimugire ngo babo babyicengejemo. Ni ikibazo cy'abahutu n'abatutsi. Mushayidi rero ntabwo namubonye ari umuntu utinda kuri icyo kibazo, ngira ngo ni nacyo cyatumaga hari tuganira. Yumvaga ko mu banyarwanda no mu Rwanda hagombye kubaho ikintu, nubwo bagize ibyago bikomeye, hagombaga kubaho ikintu kigomba kongera kubahuza. Nibwo rero yashyiragaho icyo yise igihango, aricyo yita pacte ya demokarasi. Yabisobanuraga ku buryo bugaragara, nuko abanyarwanda bakomeretse bagomba kwivura ibikomere ariko bakongera bagasubirana. Ibyo rero ngira ngo si byo FPR yo ishaka. Bya FPR nuko bakomeza kuvuga bati habayeho jenoside y'abatutsi, ibindi byose bikibagirana, igisigaye noneho FPR igategeka uko ishaka. We rusi ko yabyumvaga. We ibintu by'amoko yari yarabirenze, yabyumvaga ate? Mu by'ukuri iyo umbaza ikibazo utyo uvuga ngo by'amoko yabibonaga biteje, uba waguye mu mutego w'abo bazungu. Ntabwo ndagira ngo mbwire abanyarwanda n'abanyarwandakazi bazumva iki kiganiro bazasubira inyuma biga amateka yabo. Ntabwo abatutsi bigeze bavuga ko ari ubwoko, nta nubwo abahutu bwabo bigeze bavuga ko ari ubwoko. Ni ubwoko bw'imiryango yabagaho. Ibyo bita amoko ntabwo birenze 20 na niba birenze 20 wenda byaba byaraje mu andi moko, kuko abanyiginya si bo gusa. Abanyiginya bagiye bagira abandi bantu aho bita abanyiginya b'abakobwa, ni kimwe n'abariya ngira ngo babega n'abandi nk'abo, cyangwa se abasinga.
abasinga b'abarenge nibo babyara ababanda babaye ubwoko. Nimubona ijambo risimbura ubwoko mbere y'uko abazungu baza muzaba musitse. Ariko iyo muvuga ngo rasi, iyo tuvuga ngo rasi, abazungu bakandika ko abatutsi ari rasi, bakandika ko abahutu ari rasi, n'abatwa ari rasi, barabeshya. Mwebwe rero niba mwumva batababeshya, nimushake ijambo risimbura ubwoko bwahozeho bushingiye ku miryango. Ni ukuvuga je ndi umusinga, ni ubwoko bwawe, nuko byavugwaga kera. Ariko ibintu mwazanye rero, muzana ibintu by'indeshyo, kuko abazungu babibandikiye bakabishyira no mu bitabo by'aba papa wanyu ko kanaka uyu nguyu ubwoko bwe ari umuhutu, aribyo bita rase, kuriya ubwoko bwe ari umututsi. Ibyo ntabwo byabaye mu mico ya kinyarwanda kuva u Rwanda rwarema kugeza igihe abazungu bazi. Ni mu nsinda nzemera simbizi, sinzi nako. Ahubwo ntaguciye mu ijambo nyakubahwa Faustin Twagiramungu, ikibanze ari nacyo giteye impungenge, yego, si uko umuntu yabyita uko ariko kose, abo batutsi, abo bahutu, abo batwa, cyangwa n'imvange, uko umuntu yabyita uko ariko kose, icyangombwa si uko buri wese agira uburenganzira bwe, abo bose bakumva ko basangiye igihugu, bakumva ko bagifiteho uburenganzira bungana, bakumva ko ntawe ugomba kurenganywa. Icyo si cyo kibanze, wenda n'ibindi bikigwaho bigakomeza bigakorwaho ubushakashatsi bikanasobanurwa neza kurushaho, ariko abantu bakibanda ku kijyanye n'uko kubana no kugira uburenganzira mu gihugu ari byo byangombwa, abantu bakiga uko byashoboka. Ibyo nibyo turabigeraho, ariko ndagira ngo maze numvishe abato kuva mu myaka y'1950 abantu baribeshye, kuko ibitabo byanditswe mu mwaka w'1951 abo bazungu barakomeza gutsindagira ko ngo mu Rwanda hari amoko atatu. Ibyo ntabwo ari byo, ntabwo ariko abanyarwanda babyitaga, siko babyitaga. Bazi ko abahutu n'abatutsi n'abatwa bari bafite imiryango. Iyo niyo miryango ukaba wowe wavamo. Ese Busikete ntiyari umutwa? Busikete yaje guhinduka umututsi ate? Abanditse b'abahutu baje guhinduka abatutsi bate? Abatutsi bose baje guhinduka abahutu bate? Ibyo ngibyo mujye mubyigaho. Ariko abantu bazanye ibintu byo gushaka kuduteranya kubera kuko iwabo niko byari bimeze. Mushayidi w'ibyo by'amoko niba ariko yabyumvaga nyine, tuvuye ko ari ubwoko ngo bw'umututsi, yavugaga nkawe cyangwa se yasubizaga ikibazo cyawe. Ni iki twakora kugira ngo abantu bongere babane? Ni iki twakora kugira ngo abanyarwanda bajye mu byo bari barabayemo mbere ya gikoloni, bagashyingirana, bakanywana, bakagirana icyo gihango n'ibindi ngibyo. Igihango avuga byose urabizi, nuko umuntu yacaga icyo bita indasabo, ni mu mugongo niho babikora. Umwe akanywa amaraso y'undi, n'undi akanywa amaraso y'undi. Ibyo nibyo bita igihango. Ntabwo rero byagiranwaga n'abatutsi ubwabo cyangwa se ngo bigiranwe n'abahutu ubwabo. Uwo ni umuco wa kinyarwanda uhozeho wo kubana, kimwe no gusangirira inzoga ku ntango n'ibindi. None rero aho bigeze kugira ngo abanyarwanda bazabane, kuko niyo yari inshingano y'igihango cya Mushayidi, nuko abantu bagomba kubanza kumvikana kuri ibyo bintu babiyibazanye. Mushayidi navuze ko yari umuntu w'Imana, yakundaga u Rwanda ku buryo budasanzwe, yashaka ko abanyarwanda bashyira hamwe. Akristo atumye avuga ati ishyaka ryanjye ni ishyaka ry'igihango, ni ukuvuga ko abantu bagomba kunywana, bakumva ko bakoze umuntu umwe. Ibyo ngibyo ni nabyo anafungiye. Inkotanyi zaje gusanga ko ibyo bo bifuza atari byo Mushayidi yifuza. None se wabisobanura ute ko Mushayidi nta muntu yishe, akaba atarashyizeho ingabo? Ubu ngubu bavuga ko ashinzwe ubuziraherezo kubera iki? Ni ukubera ibitekerezo bye. Bamuhaye umwanya agafungurwa, yakongera akabyigisha. Hari abantu ngewe nkunze kuvuga bavuga kinyarwanda, urumva? Ntabwo Mushayidi na Kizito, wenda Mushayidi we nuko atabishyize mu ndirimbo, kandi izo ndirimbo zimwamamaza cyane, ariko ntiwasanga ko, ntabwo wavuga ko badahuje ibitekerezo. Yewe ngubu bombi nuko nguko mbafata, kandi si ibyo mbwirwa, bombi twarahuye, twaraganiriye. Ibi ariko bya Kizito byo naje kubimenya nyuma, ko
kuriya musore afite ibitekerezo bitangaje ntangiye kumva indirimbo ze nkuzi kuvuga kenshi ko yaje no kunshaka ngo tujyane mu misa yasomwaga na Musenyeri w'Inamiri twagiyeyo ariko n'indirimbo yaririmba abantu b'abanyarwanda batazakurikiza inshingano z'aba bantu wenda ko ari bake Mushayidi ntabwo mwamenye cyane ariko inshingano za Kizito nizo nshingano za Mushayidi abo bantu ntabwo ari abanyarwanda gusa iyo muvuze ko ari abanyarwanda gusa mwinjiraho nyine na bya bindi byakokamye ko ari abatutsi reka rero tuvuge ko ari n'abatutsi ntabwo rero numva ikindi kintu kindi twebwe twaba dushaka atari ukubana nk'uko bigishije umubano mu bantu none rero Mushayidi ntabwo ngiye namuvuga ibi kurusha wenda abantu bamuzi kundusha we yabanye nabo cyangwa se babaye mu ishyaka rye ntabwo yarishyiriyeho kugira ngo riziyamamaze ryonyine yashaka guteka ko abantu bashyira hamwe amashyaka yabo tukayashyira hamwe twagira ishyaka rimwe baza kumufata rero bavuga ko ngo ashaka gushyiraho ingabo ngo ntabwo yashaka gushyiraho ingabo icyo yashakaga za kontakite zimworohera kugira ngo ajye abone uko avugana n'abanyarwanda kandi abigishe ibitekerezo yafite mu buryo bwa politiki ubu rero yarabifungiwe nkaba ngewe nasaba ko abanyarwanda bakomeza kumwibuka byaba na ngombwa bakajya bakora za petition kandi bakabwira n'u Rwanda ko rigomba kumufungura hari abantu bafungiwe ubusa Dr. Nibagize izina ry'umudokiteri niyitegeka afungiye ubusa rwose afungiye ubusa kimwe na Mushayidi abo bantu bari abantu bakunda igihugu cyabo niyitegeka yashatse kwiyamamaza baramubuza ariko ntabwo byagombaga gutuma abantu bamufunga ngo n'abantu batabaye perezida yari yamamaje se nawe ngo azajya abwira abaturage ibintu bitari byo uwo muntu tumuzi ari nk'umuntu w'umuganga wabyigiye ndetse no muri Leta zunze akaba afite specialisation ariko arafunze ntabwo tuzi icyo azira Mushayidi arafunzwe ntabwo ashobora gufungwa kubera ko ashaka abanyarwanda bashyira hamwe abari ku butegetsi bagomba kumenya ko ibyo basanze cyangwa se ko abantu batekerezaga hagiye gushira imyaka 30 ntabwo bari kubagitekereza abana bari bafite imyaka 15 ubageze muri za 40 birumvikana abo bantu rero barashaka ko ibintu bihinduka niyo rero bashaka ko hari ibyo bintu bihinduka hakaba hari n'abantu bashaka ko bazitanga ariko bigahinduka ni nk'abo b'abasore twagiye tubona abo ba Kizito amagambo bavuze abo bari kumwe niyo mugabo n'abandi nk'abo yewe n'abari ababurana barimo basankara bagiye bavuga ko bashaka ko ibintu bihinduka n'abandi natwe dukuze turashaka ko ibintu bihinduka none se barabona bizagenda bite bazakomeza babugundire hanyuma dukomeze twicwe dutega ijosi abari hanze bahunze bananiwe kuza abantu bakomeza bahunge mu gihugu noneho abari ku ntebe y'ubuyobozi abari bo bagira amahoro bonyine oya dana ari wo Mushayidi tuvuga siko abyumva nanjye siko mbyumva n'abandi benshi siko babyumva noneho n'abategarugori barahiye siko babyumva sino abanyarwanda bararambiwe nkaba rero ngira ngo niba ikiganiro cyawe kirangiye n'umuzi wavuga ngo bampaye iminota 2 ndagira ngo nongere nsubiremo ibya Mushayidi kuko nibyo byari byatuse yego Mushayidi ni imfura ni umunyarwanda pe Mushayidi yagize ibyago umuryango we barawurimbuye aho ngaho muri Sake ariko ntabwo byamuciye intege yaravuze ati ibi ni ibintu bibaye kubera impamvu z'amateka yacu ariko ndagira ngo abanyarwanda bazashyire hamwe ikintu yise pacte ni ibyo ngibyo nyine tuvuga ngo by'igihango nibyo byari n'ishyaka rye nkaba nibwira ko ari umuntu tugomba kuvuganira kugira ngo ubutegetsi buriho buvane Mushayidi muri prison mu buroko ndetse n'abandi barimo kandi Dr. Niyitegeka ntabwo numva ikintu Niyitegeka azira ngo kubera ko yiyamamaje ngo abaturage ngo bazakomeza mu muyoboke n'ibindi byinshi nkaba rero ngira ngo ngewe ngushimire kuba mpaye ikiganiro ko byatumye twibuka abavandimwe bacu Mushayidi tukaba dusaba ubuyobozi abari ku butegetsi ko bashyira mu gaciro bakamenya ko ntacyo azira ntabwo yashatse gufata ubutegetsi wenda yashatse kurwanira rubanda ibyo ni ngombwa ibyo rero ntabwo yabizira kandi ngo abizire yarasabye n'imbabazi yandikira umukuru w'igihugu none imyaka ikabushize ari ishyano ryose nta muntu umwitayeho abanyarwanda n'abanyarwandakazi rero nimwite ku mfungwa zacu zafungiwe akamaro mubavuganire tubavuganire kandi dusaba guverinoma ko ibavana muri kariya kaga bari
ngewe nayo magambo navuga kuri Mushayidi namuvuga ibigwi byinshi ariko simuzi kurusha abandi n'abandi wenda muzabatumire bazavuga ibirenze ibyo navuze. Ndagira ngo ngushimire cyane nyakubahwa Faustin Twagiramungu, wakoze rwose kuduha ubuhamya nk'umuntu wabashije kuganira na Deo Mushayidi, wakoze kuba kandi wagiye ugaruka ku buryo Deo Mushayidi yabonaga ikibazo cy'u Rwanda cyangwa ibibazo by'u Rwanda n'umuti ubikwiye, twibutsa abadukurikiye ko nawe ibyo bibazo by'u Rwanda ubizi imuzi kubera ko kuva muri za 91 kugeza ubu politiki y'u Rwanda uyizi mu mpande zose, wabaye minisitiri w'intebe kuva muri 94 kugeza 95. Iyo uvuga rero ibibazo by'u Rwanda ubivuga nk'umuntu w'umunyapolitike ariko nyine wabashije no kubyinjiramo no gufatanya n'abandi mu kubishakira umuti kugeza na n'ubu. Wakoze cyane rero uyu mwanya waduhaye, tuzongera tugushake kugira ngo ugire ibindi dusangiza ku bijyanye n'amateka y'u Rwanda, cyane cyane ku bijyanye n'imyumvire abantu bakwiye kugira ku bijyanye n'uko abantu bakemura ibibazo igihugu gifite. Twaganiraga uri mu gihugu cy'Ububiligi, turakwifuriza ibihe byiza, wakoze cyane. Murakoze cyane namwe kuba mwantumiye.